Muhungu. Meza bitese. Fresh. Urabona uba wakananze ariko. Mba nicaye ku gasima nyine tu. Nanjye mba nibereye kuri ka cati nyine. Turezo turi gukubita fresh. Byadanje ahubwo. Utuntu tumeze fresh. Kawifi nyine aba yidanje. Umunange. Urumva? Abantu nanjye dore hano hari icyana mba ndi gutereta n'iki n'iki. Yesu! Nawe ubanza uburyo ufite ikintu cy'ikirari cya danje. Yesu! Si ibyana se ko ari biba byibumbye, uba ukeneye biba bikeneye ngo umuntu ukubada. Jesus is Lord! N'ifu. Iryo ni irari man. Iryo ni irari. Aya ni amarara arimo. Nyine nimba nta kujya mbwira nyine ngo mena pasi nyine nimba ari byinshi. Ni byinshi rwose. Nkuba ufite ikese ni nk'uwo ahubwo wowe uri aho nyine umbwira ngo ngo ujye umunyereka. Iki ngiki ariko cyo ni mane. Ushatse rero wagira nka nimero ye ariko. Nimero se ko ari ubutabuze 0785 19 aho ngaho. 74 63. Noneho ni uwo hehe se iki cyane umpaye none ukora? Kigali Nyamirambo. Nyamirambo? Abana b'i Nyamirambo mana yanjye. Mu biryo gusa? Ibinyamirambo za Gitega. Hariya. Sha nyine nuko nyine se bimeze bite ubundi? Ni fresh n'iki n'iki dore n'akazi karabuze umuntu aba yakora. Umuntu aba yicaye nka nyine ujya ugura n'akantu umuntu aba yibereye kuri chat nyine aba ananywa nyine. Ndabura kubibaza wowe naherukanaga nawe koko. Bivuze ngo ufite n'ifungo. Cyane abagifunga ndakase. Umuntu aba ariko nyine umva aba ari imvange. Telefone yawe ni danje. Aho baba warahebye. Urwembe. Babyita urwembe. Aho baba warahebye. Bahita Samsung. Samsung. Naraje maze nk'icyumweru kimwe. Hey, sisters, sha umusuhuze kabisa. Nzakubwira nzashaka akanya nze, urumva ndi muri konje. Noneho rero sori gatoya ndakuvugisha. Ngo basha uri gukora icyanga. Iki kintu cyatubaza se koko wakomeje urugendo rwa mugabo? Ariko ubundi mu yanyu havamo ibintu uravuga nk'icyo kintu woranze. Simubona se wowe wamumenya ngo umumarishe iki? Simubona kuzi yawe ubugofero ukuntu aba bwambaye. Ye muranze cyangwa muri kuvuga kuzi kandi tukureba. Nembura mukora. Ubundi hano mwicaye muzinyira cyangwa mwaza gupfa kwicara gusa. Kwicarana ku muhanda, umuhanda ni uwa leta. Leta ninde? Nitwe. Mwebwe muri bande se muri bana cy'ubundi? Ntabwo uri kubona ko turi abantu. Ibyangombwa byanyu biri. Kubaza ibyangombwa se ni iki? Neza uratwatse telefone kugira ngo bigende bite? Abantu bakubitwa hebere nk'uyu nguyu. Ahubwo aba ni babandi baza bigira abantu. Umusirikare kandi jewe ni umusirikare. Kandi waheze ukorera mu yihe batayo? Manuke. Ukorera mu yihe batayo? Manuke mitumuka. Ntazongera kubabona muri ino quartier mwa. Wese nyira aha. Kandi sha umva jewe nzagira ikintu nzongera gusanga muri izi. Urenga aho ngaho utujyane telefone. Ariko ndi kugira ni burago uri gukina na telefone zacu. Ubwo ubu nkuriye buri aragiye. Soko namukubita. Sibuka ko nize taekwondo. Ubwo Ibuka ko nize taekwondo. Reka nkwereke ikintu kigiye. Buriya burajyanye zira telefone. Nkora utwitozo duke ahita mukubita. Oya mbwira ngo kora umwitozo. Oya mbwira ngo kora umwitozo mwereke. Ubundi reka nkubwire nawe. Oya mbwira ngo kora umwitozo. Reka mbanze nkubaze. Uriya ikintu tugiye guhita dukora. Bwira ngo kora umwitozo. Ako ngako. Aka ngaka. Gakuramo intoki. Iwe ni ukuvuga ngo none reka nkwereke njyewe ukuntu ndabigenza. Urumva? Uravuga ukamvazemo. Nta nubwo kizi kubita. Utyo. Kubita judo. Aha. Umva rero. Umva ikintu tugiye gukora. Akageri ka danje. Umva ikintu tugiye gukora. None umva ikintu tugiye gukora. Sibyo? Wataka. Kandi nabonye ugira ubwoba. Ah petone tuko gatembwa hari. Noneho. Ko bishobora kuba ari ibijura. Isaka. Ariko sindazikenyerera aho shaho cyangwa bizi ngo ko ndi umusirikare. Nta nubwo nigeze no gukora defense. Akinyera gutabara narakabuze. Kureka nisubire kuri matushe yanjye. Yo Broski, hari umuzigo mbonye we batayari no munsi turajya hahandi. Turabikubita hasi na byabya. Yesu mubi. Nari bimana. We batayari. None ngewe naberetse ukuntu nanutse. Nahumuye. Yewe. None byagize ubwoba bita biguruka. Yesu kubizi. Nimbeba no kwica sinayishobora. Ariko nyine nabyimbye gutya bo bagira ngo mfite imbaraga. Ntacyo wowe batayari ndaje kabisa ndaje sawa kabisa. Ngo bugira ibintu by'ibikata. Batangiye kujya yefara nk'umuntu. Ahubwo nta rutangiye gukora Sofia mu ntuza mu ikabutura. Ubundi abahungu. Narongeye gukora pipi. Abahungu b'inzobe bagira. Oya, reka nkwereke. Mwana nta bintu by'ubwo. Reka none reka dusubire inyuma. Dusubire. Dusubire. Reka nkwereke ikintu tugiye gukora, sibyo? Tugiye gusubira inyuma. None umva nitwariye Karungu. Nitumugera. Reka tumucikire. Nta n'imiya. Ntongera kugira ubwoba. None ndakwirambikira so none ntabwo unanira. Kandi tumuhekenye. Kumuhekenya gusa no kumucucuma. Babasha kubasamba. Dusubire inyuma. Tujye inyuma. Run. Why are you running? Why are you running? Why are you running? Telefone zacu ziri. Telefone zacu ziri. Nimumbabarire. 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 Telefone zacu. Mumbabarire. Mumbabarire. Ducamajuru. Mumbabarire we. Ducamajuru. Arayamenye. Arayamenye we. Arayamenye we. Arasuzugura. Toka. Wenda ni munkubita imigeri gusa ikintu ziwe. Munkubita ikintu kimwe. Munkubita iki gusa Mumbabarire. Telefone zacu ziri. Nubwo uri iki? Reka njya kubereka. Uri iki? Reka njya kubereka ahantu nazihishe. Icara rero. Reka njye kubereka ahantu. Reka njye kubereka ahantu maze. Urahatwereka? Yego. Ni hehe? Ndabereka. Ubundi baravuga ngo nta gisambo kiruka. Reka nkwereke, reka nkwereke. Ndaruka, ndaruka. Ndaruka. Reba bya bindi yabivuga. Uraruka. Reba bya bindi yatubwiye dore. Uraruka. Reba bya bindi. Uri umusirikare? Ntabwo ndi umusirikare. Atwara moto iri he? Undi kudahana abajura. Reka nkwereke. Fasha nkwereke. Tugiye kumukorera iki? Kumuhana bwa nyuma nanyu. Reka tugisige hano. Rimwe, vuna kabiri, vuna gatatu, vuna.